Bamwe na bamwe cyane cyane abanyabwenge babifata nk'ibisazi, kuvangirwa cyangwa se ibitekerezo bwite bya muntu bigamije gutera ubwoba cyangwa gutega iminsi undi mu buryo bwateguwe hari ikigenderewe. Ubundi se wowe udukurikiye ushobora kwibaza ngo ubuhanuzi ni iki? Ubuhanuzi ni ubutumwa bwahumetswe n'Imana, gusa biragoye kumenya ko bwahumetswe n'Imana cyangwa se ari ubwo bihimbiye. Gusa ubuhanuzi bwemerwa iyo bwasohoye. Muri iki kiganiro nabateguriye kandi ngiye kubagezaho ubuhanuzi bwagiye buhanurwa ndetse bukanasohora. Ibyo kubagezaho ikiganiro mu Umubyeyi Dina nk'ibisanzwe. Bahaye ikaze. Umuhanuzi Magayani yakomokaga muri komine Gatonde mu karere bitaga Bukonya mu cyahoze ari sous-préfecture ya Busengo muri prefecture ya Ruhengeri muri mu karere ka Gakenke mu ntara y'Amajyaruguru. Abamenye bavuga ko yari afite impano y'ubuhanuzi ndetse uretse no guhanurira abandi nawe ubwo yarihanuriraga kandi bigasohora uko yabivuze. Magayani yari umuhanuzi mu mwaka w'1970, mu mwaka w'1980 n'intangiriro y'1990. Uyu yari umuhanuzi kuva kera. Ni umuhanuzi wahanuye byinshi byabaye, yarahanuye agera kure. Yarahanuye agera aho ahanura ko amaherezo ya Habyarimana ari mabi kandi ko nta mva yabona i Rwanda kandi ko ngo amubona ari umugwagasi. Izo ndagu zamujyanye mu gihome mu Ruhengeri, arahafungirwa biratinda. Yahanuriye byinshi ndetse avuga ko byinshi bizasohora atakiriho. Abenshi mu bamwumvaga barabihakanaga ndetse bamwe banabyemera ko babiribisha amaso yabo bisohoye. Umwe mu byahanuye yavuze ko Habyarimana azapfa gakurikirwa n'imvura idahita, kandi byarabaye. Kandi nk'uko tubizi imvura ntigushwa n'abantu, kandi yavuze ko Habyarimana azapfa asogoswe, kandi ababonye amafoto y'umurambo we babashije kubona ko hari ikintu gisa n'icyuma cyari cyamutanyije ijosi mu muhogo nk'uwasogoswe inkota mu cyico. Kandi yanavuze ko Habyarimana azagwa mu kimeze nk'imibyuko y'amasaka arirwo rufunzo rwari rutewe ku nkombe ya pisine aho yamanutse agwa indege ikimara kuraswa. Mundi Magayani yavuze ko ibintu bizadogera, imisozi igasigara ari amatongo ngo zararitswe n'ibihunyira, kandi ngo uzategeka u Rwanda amahoro akarama azaba aturutse hanze ndetse u Rwanda ruzaba igihugu cyiza. Gasoza avuga ati hahirwa bazaba bariho icyo gihe. Ishyano Magayani yari yahanuye ryarabaye. Uko yakabivuze yabitangiye gihamya ariryo hanurwa rya Habyarimana ryaribanjirije. Abashidikanya ku ndagu za Magayani reka uzisobanura nabi, nta n'ukwiye gushidikanya ko uzayobora u Rwanda amahoro akaganza. Ko yavuze ko azimashagawe n'abera, ababisobanura nabi bavuga ko bategereje uzaza yimikwa n'abazungu, bakibagiza ko ingabo Magayani yavugaga zari ingabo z'abaminuwari zari mu gihugu igihe leta ya mbere yajyagaho ku itariki 19 Nyakanga mu mwaka w'1994. Umuhanuzi wa kabiri wahanuye bigasohora Umuhanuzi Meshake Gatabazi. Nitwa amazina Gatabazi Meshake. Umukozi w'Imana akaba n'umuhanuzi. Yatangiye guhanura afite imyaka 18 kugeza bafite imyaka 62. Avuga ko Imana yakoranaga nawe ari umusore na n'ubu ari kwigikorana nawe, ko Imana itita ku mbaraga z'umubiri. Umuhanuzi kandi akaba n'umukozi w'Imana. Avuga ko ubwo yari afunganywe na Magayani yamubwiye ko ibyo yahanuye ari uzabishyira mu iherezo igihe wazaba atakiriho. Bari ku itariki ya 13 z'ukwa kane mu mwaka w'1994 ubwo hari muri meeting wa Rusizi. Bari mutegeka kurangurura akavuga ko Habyarimana apfuye. Gusa yabanje gutinya kubivuga kuko yumvaga neza ingaruka zibirimo. Gusa nawe yagiye kumva shuduka yabivuze. Gusa kuko Imana yari yamubwiye ko nta cyaba ahava amahoro. Muri 1994 mu kwezi kwa gatatu twari twegereje kwa kwezi kwa kane kwabayemo amahano yose ashoboka. Icyo gihe rero nari stade, ariko stade ni iwacu, ngiye mvuka Rusizi. Rusizi rero urumva hari igihe cyo kwiyamamaza, hari igihe cya mitingi ni igihe abanyamashyaka bamanurwaga bajya hasi kuri tere bajya kwiyamamaza. Mu gihe bajya kwiyamamaza nicyo gihe na Habyarimana yaje, hari abantu benshi cyane, abana amateka atazibagirana ku bantu b'iwacu babyumvise kuko urumva byabereye iyo mvuka. Ni ukuvuga rero iryo joro nari ndyamye nk'abandi kuko umuhanuzi aryama nk'abandi, ariko akabigiha Imana imugendereramo. Nijoro Imana irangenderera, mbwira ko ngomba kwambara nkajya kuri stade. Nari mbizi kuko hari habayeho sensibilisation, gusensibiliza ko tujya nyine muri mitingi, ariko njyewe nari umukozi w'Imana numvaga mitingi ntashobora kuyijyamo, numvaga kanwa
gahanura ko atagomba kujya kuvuga ibindi muri mitingi, ariko ntegetswe n'Imana naragiye. Ubwo rero ngezeyo hari abantu benshi cyane, Imana integeka kwicara imbere. Urabona bari ahantu hari nk'umugozi w'abatiye batambitse abantu batarenga, aho niyo Imana yantegetse kwicara, ariko nkayibaza icyo ndi buvuge ntikimbwire. Yari izi ko ndi umuntu, yari izi ko nshobora kwanga, kandi koko yibimbwira kare kambwira turaza kuvuga gutya, ndi umuntu nanjye nari kwibwa toya, hari hakabeho izindi imbaraga kuko igira imbaraga nyinshi. Na Yeremiya yari yajyaga yanga kuvuga ngo akumva umuriro uramwakamo. Nanjye rero nicaye ahageze bamuhaye mikoro ngo agire icyo ageza ku bantu b'iwacu, za mbaraga z'Imana zisanzwe zinkoresha nizo zambatuye. Noneho uyu muhanuzi ajya guhanura rero hari izindi mbaraga ziza, yumva hari ikimusunika. Noneho rero nange numva kimwe kinsunika kirasunika, ariko si ikindi, ni imbaraga z'Umwuka Wera. Numva ijwi rimbwira ngo urahanura, mbwira Imana ntari ko hasi mu rusengero. Baravuga ngo ntabwo nkorera mu rusengero gusa, imbaraga z'Imana zasanze ku stade. Numva ijwi rimbwira ngo uhanura ko Perezida Habyarimana apfuye. Ndwana n'iryo jwi, ariko kubera ko imbaraga z'Imana zinteruye ntabashaga kwiyama cyangwa ngo nanjye, icyo nasabye Imana ni ikimenyetso. Ndayibaza nibivuga simpfa. Urumva iyo umuntu ahanura aba ari mu mubiri, uba ushobora kumenya n'ingaruka. Ngira abantu ko abahanuzi atari abasazi, atari abantu b'ibicucu, atari abantu bataye umutwe, ujya kuvuga ikintu wumva, ahubwo icyo usabwa urabanza ugasenga, ukumva, ugasaba n'Imana ikimenyetso. Niba ushobora gupfa, niba uri bufungwe, kuko mu bintu bibaho nimba nashaka gupfa nkenyutse. Nabaje Imana ntibanyica ngakenyuka, ijwi ry'Imana rirambwira ngo uhanura ntacyo uri bubi. Ubwo rero nagiye kwisanga, sanga iby'Imana yamatira kuvuga nabivuze. Kubivuga rero urumva kuva ko umukuru w'igihugu apfuye, bihuse kumfata n'abajepe. Ndetse stade yose irahungabana, ihungabanye kuko navuganye ijwi rirenga cyane. Ubwo minisitiri wari uyoboye protocole, yari minisitiri uvuka iwacu Twantagerura. Noneho yumva abantu baravuga ngo n'uwo musazi yarasaze, arasara. Arabaza ngo koko murabizi ko asara abantu benshi, nanjye ntumbaza babivuze kuko niwambaza sinabamenya, ariko amajwi yumvikanye. Urumva umuntu wakumva avuze ibyo bintu nawe bwawe urwego wamushyiramo, kandi abibwira nyir'ubwite. Rero abaza perezida tumugire gute. Perezida aravuga ati nta ufunga umusazi nta n'umwica. Abwira abajepe uwo muntu mumukure muri stade. Ubuhanuzi bwa gatatu bwahanuwe bugasohora, ni ubuhanuzi bwasohoye, ni ubuhanuzi bwahanuriwe Valentine cyangwa se Vava, kuba muhanuraga ko azakenyuka. Ikindi kintu nabwira dore imbogo ni ikihe, atanagarukiye aho ngaho, vuba bidatinze ariho umwuka wo gukenyuka. Babajwe n'ibyo bamuhanuriye, gusa uko byagenda kose yari ukuri burasohora. Kire kubaye hafi y'Imana, kayihendahenda kakongera imyaka ngo yayongeye Hezeki, gusa Imana imuhira ukuri idashira. Ubuhanuzi bwa kane ni ubuhanuzi bwahanuriwe umukozi w'Imana Pastor Theogene Nzahuke. Ubwo umukozi w'Imana Muka Pasika yamubwiraga ko Imana imuhaye viza ihoraho kandi munyujije muri VIP. Mushumba Theogene muraho neza. Numvise ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana igusinyiye, bese usinyanye n'Imana kontara. Hari abarangiranye n'uyu mwaka, hari abarangiranye n'imyaka 2, hari abarangiranye n'5, ariko mbonye marayika avuze ngo ni viza ihoraho. Ni kontara ihoraho, ni kontara ihoraho. Ikindi iguhaye na viza ihoraho, kuko numvise ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mureka akantu nkavuge. Mbonye ari ku kibuga c'indege numva baravuze ngo aranyura muri VIP. Gusa imvugo y'Imana iratangaje.
utabaye mu mwuka wayisobanura ukurikije icyifuzo byawe cyangwa se amarangamutima. Gusa nawe tumwifurije iruhuko ridashira.